Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mwami Benezeri, karibu dusenge. Amen, himbaza Imana. Haleluya. Tambira Imana. Tamba. Haleluya, haleluya. Haleluya, Imana ishimwe. Haleluya. Imana ishimwe. Tamba Imana. Igitondo cyiza, Yesu ashyirwe hejuru, Yesu yubahwe, Yesu yamamare. Haleluya. Amen. Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana, Abalewi igice cya 6 umurongo wa 5. Haravuga ngo umuriro wo ku gicaniro uhore waka, ntugasinzire. Umutambyi awushyiramo inkwi uko bukeye, awushyiremo igitambo cyo koswa igice cyose mu bwoserezo bwacyo, awoserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro. Amena. Umwami ashimwe. Umuriro wo ku gicaniro uhore waka, ntugasinzire. Hari igicaniro kiba mu muntu, hari ibicaniro abantu bacana mu buzima bwabo, cyangwa se mu miryango yabo, cyangwa se mu mibereho yabo. Ibyo bicaniro bikajya byaka. Hari ibicaniro biramya Imana, bihimbaza Imana. Hari n'ibicaniro abagome bacana kugira ngo bafatishe ubuzima bwacu, badufate mpiri, cyangwa se bagira ibyo bakoze. Ariko icyo tugambiriye uyu mwanya, icyo Bibiliya itubwiye, icyo ijambo ry'Imana rivuga, icyo Data ashaka nuko umuriro wo ku gicaniro uhora waka, ntugasinzire. Ibyo bivuze iki? Igicaniro kigomba kuba muri twe ni igicaniro gihimbaza Imana, kiramya Imana, cya gicaniro gituma dukora icyo Imana yaturemeye, cya gicaniro cyaka muri twe gituma Imana yacu irushaho guhimbazwa, cya gicaniro kiba muri twe gituma izina ry'Uwiteka Imana ryamamara, gituma Yesu ashyirwa hejuru, gituma imbabazi z'Imana zimenyekana. Haleluya. Gituma urukundo rwa Yesu rumenyekana hafi na kure. Umwami niyubahwe. Umuriro wo ku gicaniro ntugasinzire. Haleluya. Mu nzu zacu habemo igicaniro cy'Imana, mu buzima bwacu habemo igicaniro cy'Imana, mu mibereho yacu habemo igicaniro cy'Imana. Haleluya. Mu miryango yacu habemo igicaniro cy'Imana. Ibindi bicaniro byari byaracanywe by'abagome, by'inkozi z'ibibi, bizime muri iki gitondo, bizime mu izina rya Yesu, bifungwe, tubisutsemo umuriro w'umwuka w'Imana. Hari umuriro umira indi miriro. Haleluya. Abagome n'abarozi n'inkozi z'ibibi bajya bacana ibicaniro nabyo byo gusingiza Satani. Ibyo byose bizime mu miryango yacu, kuko abagikorera izindi mana bagikora ibyo. Mu izina rya Yesu bizime. Ahubwo igicaniro gisingiza Imana, kiramya Imana, cyamamaza Imana, cyamamaza neza y'Imana, aba ari cyo cyaka gusa. Reka twisuzume, itekerezeho nanjye nitekerezeho. Ese ni ikihe gicaniro cyaka muri nge? Ni ikihe gicaniro kigurumanira muri nge? Ni iki kigurumanira muri nge? Ibigurumanira muri nge bihimbaza Imana, bituma izina rya Yesu rishyirwa hejuru, bituma Imana irushaho kumenyekana. Reka wibaze nanjye nibaze, itekerezeho nanjye nitekerezeho. Ni ikihe gicaniro kiri kugurumana muri twe? ku munwa wanjye ni iki kiri kugurumanaho? Ni ibihimbaza Imana, ni ibyamamaza Kristo. Mu mutima wanjye ni ibiki biri kugurumanamo?
ibyo bicaniro bindi, ibicaniro byo gukoresha abantu ibyaha, ibicaniro byo kurwanya Imana, ibicaniro byo kudahesha Imana icyubahiro, ibyo byose bizime mu izina rye. Ahubwo muri twe hakamo igicaniro gishyira Yesu hejuru, hakamo igicaniro cy'amasengesho, hakamo igicaniro cy'indirimbo z'amashimwe, hakamo igicaniro cyo kuramya Imana n'ikimana yaturemeye, hakamo igicaniro cyo kuzura impano z'umwuka w'Imana, hakamo igicaniro haleluya cyo guhagarara umuntu agatanga ubuhamya, akavuga ngo ngenda ntanga ubuhamya, ukumva ibikuzuye nuko wahamya Imana wabonye, nuko wavuga Imana wiboneye, haleluya, utayibwiwe n'abandi, ahubwo ukavuga ngo nabonye Imana, abandi nabo bagasubizwa mu ibyiringiro, bagakomeza urugendo, maze ukabuhesheje Imana yacu icyubahiro. Data wa twese Elishadayi agashyirwa hejuru, Yesu akarushaho guhimbazwa no kwamamara. Haleluya. Reka dusenge muri iki gitondo, uvuge ngo ibindi bicaniro byose, abintu biba ari ibicaniro by'ibyaha. Hari abantu bicara kumva biyumvishemo, akumva ari kugurumanamo kuba yavuga nabi. Hari abantu bicara kumva ari kugurumanamo ubusinzi, kumva yagize inyota y'ibyaha runaka, akumva agumanyemo ibindi bitari iby'Imana. Ibyo byose usenga uvuge ngo bizime, ahubwo haka igicaniro cy'Imana. Wumva indirimbo z'amashimwe arizo ziri kududubiza, arizo ziri kwaka. Wumva indimi z'umwuka arizo z'umwuka wera, arizo zigurumana. Haleluya. Mu miryango yacu reka dushyiremo ibicaniro by'Imana. Utoza abantu muri kumwe gusenga, utoza abo muvinda imwe gusenga, ubatoza ijambo ry'Imana. Icyo gicaniro ugicane kimira n'ibindi bicaniro byose byari byaracanywe mu miryango yacu, mu muryango wawe. Ushyiraho ikindi gicaniro kivuguruza cya kindi, kuko hari ibicaniro bibi byagiye bicanwa mu miryango yacu, bihakana Imana, birwanya Imana. Nawe wabivuguruza ukavuga ati noneho kizaho igicaniro cy'Imana, akabyo kizajya cyaka. Ni wowe mutambyi w'urugo rwawe, ni wowe mutambyi w'abana bawe, ni wowe mutambyi waho washatse, ni wowe mutambyi wo muri iyo famiye, ni wowe uzi Imana. Bafashe ngo umutambyi haleluya ajye ashyiramo inkwi, ni wowe wo kubashishikaza, ni wowe wo kubibutsa, ni wowe wo kubakangura bagasenga, bagafungura umunwa bagashyira Imana hejuru, ni wowe wo kubakangura bagahagarara bakihana ibyaha, bakaririra Imana, bagahendahenda Imana ikamanura imbabazi muri uwo muryango, muri urwo rugo, muri abo bana. Ni wowe wo guhagarara ukabigisha iby'ijambo ry'Imana n'iby'urugendo rujya mu ijuru. Ni wowe wo guhagarara ukabatuza agakiza, ukabatuza agakiza mu gihe nk'iki. Mu gihe nk'iki Yesu ari hafi kugaruka. Ni wowe mutambyi w'abawe, ni wowe mutambyi, ntushakishe undi. Ujye ushyiramo inkwi, bafashe ushyiramo igitambo cyoswa n'igice cy'ubwoserezo, mu bwoserezo bwacyo woserezemo urugimbu rw'ibitambo by'uko bari amahoro. Nta gicaniro cy'Imana kitabaho iki gitambo ngo cy'ibitambo by'uko bari amahoro. Ni amashimwe. Imana yacu ikunda amashimwe, nta masengesho atagira amashimwe. Ugashima Imana, dutangira dushima Imana ngo Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe. Bigisha gushima Imana. Haleluya. Ushimira Imana ko muri amahoro, ushimira Imana ko mumeze neza, ushimira Imana iki gitondo ko Imana iduhaye umunsi mwiza, ushimira Imana uko biri kose baracyahumeka. Batoze gushima Imana ngo ibitambo by'uko bari amahoro, batoze kugenda bagaruka bagasenga, bagera mu rugo bagasenga, iyo bagiye bagasenga. Batoze gusenga, ubabwire ko gushima Imana ari ingenzi. Niba yaduhaye ibyo byose, batanze ubuntu n'ingabo nyinshi zigapfa ku bwacu. Haleluya, haleluya. Wa mutambyi we, dore mvugije ifirimbi. Ibuka kuri umutambyi, ubuka kuri umutambyi muri uwo muryango, muri urwo rugo, muri abo bana, aho iwanyu muri iyo nzu. Ni wowe mutambyi. Basengere, bingingire Imana, bihanire. Shyiraho umunsi w'amasengesho, banihire icyo gicaniro kijya gihora imbere y'Imana cyo gusengera abawe. Gira icyo ukoze, Yesu ari hafi kugaruka, kandi azabikoza kuko ni wowe mutambyi w'aho hantu, wo muri uwo muryango, wo muri iyo famiye, w'izo nshuti zawe. Ni wowe mutambyi, ni wowe Yesu abona. Imana ihabwa icyubahiro.
ngo umuriro wo ku gicaniro uhore waka ntugasinzire. Rwanya intege nke, rwanya ubunebwe, rwanya kudasenga, rwanya ibitotsi. Zinduka usenge, fungura umunwa usenge, haguruka usenge. Imana yumva gusenga. Cana igicaniro, inzu yawe wiyigira inzira aho gusa. Shyiramo ubuturo bw'Imana, shyiramo ubuturo bw'Imana. Injiza Imana muri iyo nzu. Haleluya. Abakira niba bari bakagutuza ku ruhande two kuragurira, bari bari kuragura niba ari uguterekereramo ku ruhande rw'amazu cyangwa no mu nzu zabo. Narumvishe ngo ubungubu ngo banabyubaka muri ayo ma etaje hehe hose. Wowe ni kuki utashyira igicaniro cy'Imana mu nzu yawe, mu cyumba cyawe? Imana ikaba ifite adresse y'aho muhurira, aho usengera. Haleluya. Nubwo wagira andi masengesho uri mu nzira wicaye, uri mu rusengero, uri mu cyumba cy'amasengesho aho usengera, ariko hereza adresse Imana imenya aho muhurira, ushyiraho isaha Imana izi aho muhurira, ucana igicaniro gisingiza Imana. Haleluya. Reka dusenge kandekeraho. Mana data wa twese, turisengeye iki gitondo. Umuriro uhore waka ku gicaniro, ntukazime. Indirimbo z'amashimwe zigumye zuzure muri twe, indirimbo zikuramya. Mwami, Mwami, cyo dushenye n'ibicaniro bitava kuri wowe, ibicaniro by'abagome bisenyagurika uyu munsi, ibicaniro by'abarozi bibomagurika byari byarubatswe ku buzima bwacu, mu miryango yacu bibomagurika, bina ba nyirabyo n'ababicana bizime uhereye uyu munsi. Tubishimbuje igicaniro cyawe muri twe, hahoremo inanga n'ibihimbano by'umwuka muri twe, hahoremo indirimbo zo guhimbaza Imana, hahoremo indirimbo zo kuramya Imana, hahoremo indirimbo zihereza Imana icyubahiro, hahoremo indirimbo zishyira Yesu hejuru muri twe. Mwami, hahoremo igicaniro cy'ijambo kigurumane. Ibibi byagurumanaga muri twe bishye bikongoke, ibibi byahagurukaga muri twe bizime, bizime. Ahubwo twiga gukora ibyiza, dukore neza, dukore ibyiza. Mwamunezerwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Urakoze Mwami, ganza utegeke. Iri jambo iyo umuntu arisoma yumva ni ijambo rigari, ariko ndaseze ngo risohoze icyo wagambiriye uyu munsi kuri twe. Mwami, shyirwa hejuru Papa, ndagukunda, ni wowe Mana, none n'iteka ryose. Amen. Haleluya. Tera haleluya. Igicaniro ntikikazime, ahubwo kijye gihora cyaka umuriro wakwe urudaca, ntusinze ugasinzire. Imana ntikunda abanebwe, Imana ntikunda abanyabitotsi, ahubwo Imana ikunda abanyembaraga bahaguruka kuyishaka, bagacana ibicaniro bizima biyihimbaza. Iyo ari ibicaniro bibi, Uwiteka barwanyana n'ibyo bicaniro byanyu mu izina rya Yesu. Ariko nagira abantu inama iki gitondo yo kwitoza gucana ibicaniro bihimbaza Imana, gucana ibicaniro bizima Imana yishimira mu miryango yacu, mu aho turi, mu nshuti zacu, mu mitima yacu, mu buzima bwacu, habemo igicaniro gishyira Yesu hejuru. Haleluya. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Mama Benezera. Niba ari ubwa mbere, wibuke gukora subscribe kandi musangize n'abandi nabo bamenye ko bagomba. Iki ni igihe cyo gukanguka, si igihe cy'ibitotsi, igihe cyo gucanira Imana igicaniro, izina ry'Uwiteka rikarushaho kwamamara no gushyirwa hejuru. Amen. Amen.